Mwongeye kwirirwa neza, nshuti zacu, bakunzi bacu. Nk'uko dusanzwe tubimenyereye, uyu ni undi mwanya twongeye tugiye kureba akandi gafilime keza karimo inyigisho zitandukanye. So be ready, ubu tugiye gutangira. Njyewe muri kumva nitwa Murebwayire Jane, nkaba nanjye ndi umukunzi wanyu, namwe ubwo murabyumva. Kanizere ko mwampaye ikaze nk'uko nanjye nabahaye ikaze. Hano nk'uko bigaragara, murabona ko dutangiye tubona tiger iryamye mu bintu by'ibitare, ariko hakaba hari n'akana kari ku muhanda gategereje papa wako ko aza kugacyura. Ikigaragara cyo kuko karahangayitse, mu maso yako biragaragara. Ariko tiger yakomeje kuba mu ishyamba, nayo murayibona, nayo iri hafi aho ngaho. Ikindi ni umuhanda nyabagendwa. Nuko rero nk'uko mubona, papa w'akana akaba arabonetse, araje. Akana nako ubwo kaba karishimye, nuko papa aragaterura agashyira kuri moto, barakomeza baragenda. Nuko baragenda uko bagenda, ariko bagana umuhanda, ariko umuhanda uri hagati mu ishyamba. Ikigaragara nyine niyo nzira, nta yindi mu muhanda barimo, ni uguca mu ishyamba, nta yandi mahitamo. Nuko nk'uko tubibona, batangiye kwinjira mu ishyamba, barimo baragenda mu ishyamba na tiger iri aho hafi. Ikigaragara ubona ko ishonje cyane, ikeneye ibiryo pe. Uko berekeza inzira y'ishyamba, turabona baca ku nzu, ibyapa bitandukanye, amapoto, bigaragara ko ari inzira nyabagendwa iri aho ngaho. Gusa ntabwo umugabo ashobora gutekereza ko ishyamba barimo ririmo ibikoko, hari n'imodoka zigenda zica hirya, mbese ni inzira isanzwe ikoreshwa nubwo ari mu ishyamba bwose. Gusa hano umuntu aba agomba kwitonda kuko ntabwo yamenya ikiri mu ishyamba, ko no mu muhanda umuntu aba agomba kwigengesera. Uko bakagiye, ariko umwana asaba papa we amazi yo kunywa, akomeza kumugora. Hashize akanya, nuko papa we arahagarara, akamuvana kuri moto, amuhereza amazi yo kunywa. Nuko amaze kumupfundurira amazi no kumuha amazi yo kunywa, amusaba ko amuguma aho ngaho amutegeza kandi yirinda gukubagana. Urumva nawe nyine hari ukuntu agiye kwigenza ku ruhande, ntamura murabyumva utubazo tw'umubiri. Gusa na cya tiger kiri aho hafi, ariko umwana ntiyakibonye ndetse na papa we, ko buri umwe yisanzura. Umwana aranywa amazi, papa we nawe aragiye nta kibazo, ajya mu bye. Nuko tiger bateye ijisho umwana amaze kumubona, na cyane ko ari wenyine adafite n'uburyo anabicika. Nuko tiger atangira kuza imusatira, ariko umwana arushaho guhamagara papa atabaza. Ko papa yatinze kumva ijwi, aryumva rirenga, niko kuza yirukanka ahamagara umwana. Ntabwo byamuhiriye ko ahita amubona, yakomeje kumushakisha. Papa w'umwana yageze aho yari yasize umwana ubwo yari agiye kugira uko akemura utubazo tw'umubiri, atoragura agacupa yari amusigiyemo amazi, bigaragara ko umwana adahari, niko gukomeza gushakisha yirukanka ahantu hose, areba neza, areba ahantu umwana yaba ari, ariko byamucanze. Nuko umubyeyi akomeza kugenda areba, kuko urabona ni mu ishyamba, ibyatsi biranyeganyega. Nuko uko yagakomeje kugera imbere, abona igikapu cy'umwana yari ahetse mu mugongo, abanza kwikanga, ariko nyine aragitoragura, agira ubutwari bwo gukomeza imbere, ariko akagenda areba hasi yitegereza ukuntu umwana yagiye agenda, birushaho kumushobera, agakomeza agenda imbere ahamagara umwana. Nuko ariko umwana hano bamwise Muni, agenda akomeza ahamagara Muni, kandi umwana ntashobora kumwitaba. Ni ishyamba ry'inzitane ryuzuye ibitare, mwa bantu mwe, ntabwo byoroshye pe. Uyu mugabo yahahurikiye cyane. Nuko uko yakomeje kugenda atoragura agakweto k'umwana kaje kumuvamo, ariko akomeza imbere akabona ibintu bisa n'amaraso, yibaza niba ari amaraso y'umwana we cyangwa ari ikindi. Gusa nk'umubyeyi ahangaha uko yiyumva ko rwose arakeka ko ari iby'umwana. Akomeza imbere ashakisha, ariko agenda ahura n'inzira z'amaraso aho anyura hose. Kera kabaye niko yaje guhura ahantu umwana tiger yari iri kumurira. Akizwa n'amaguru, yirukanka asubira inyuma cyane. Nuko kuko yabonaga ko nawe natinda kuhagirira ibibazo, nawe iri buze kumwata. Dukomeza na filime yacu rero, tugeze mu kindi gice noneho sasa kirimo amazi, harimo abasore batatu barimo baragenda. Ikigaragara cy'ahantu bari kugenda ntibanahazi nyine, bari kugenda bavumbura utuntu dushyashya, ibyiza nyaburanga biri mu ishyamba. Cyane cyane nkatwe abajene, murabizi ukuntu dukunda kwisohokera tukajya kureba ibintu bitangaje tutazi. Nuko abasore bakomeza bagenda bafata n'amavidewo, foto, reka sinakubwira. Bakomeza imbere ariko bagana ku mwaro, bari gukoresha ubwato busanzwe bwa kinyarwanda, bumwe twakoreshaga natwe. Ubu ngubu nakwita ko ari ubwa gihinde kuko ni abahinde. Baragashya, baragashya, bakomeza imbere. Nuko sasa bagera aho babona ari inkengero baparika ubwato, ariko babanza kuhanga. Nuko bakomeza n'ahandi begera imbere, noneho barahemera, babona uko baparika. Aba basore babiri, bamwe muri bo bavamo, hasigaramo uwari urimo atwara ubwato n'undi asigara aparika ubwato neza. Bamusezeraho, bamwe binjira ishyamba, ariko bemeranywa ko bari bugaruke vuba, batari butinde. Akomeza nabo kujya kwirebera ibindi byiza. Ikigaragara cyo uwabazanye nta n'ikintu binamubwiye, we yiyicariye hafi aho ngaho, ntashaka no gukomezanya nabo. Nuko berekeza iy'ishyamba bonyine. Mugenzi wabo basezeranya ko ari bubategereze kugeza igihe baviriyemo. Ariko ishyamba barimo nanone na buryo turi kubonamo tiger ishobora kuba yenda yari yamaze kurya ka kana kari kibereye mu ishyamba. Ikomeje kugenda neza, ikigaragara cyo tiger iri buhabwe uyu munsi. Impamba y'umunsi kabisa, kubona iriya kana none gukurikizaho abagabo babiri bose. Dukomeze twirebere. Nuko abasore bakomeza imbere, bagera ahantu heza hari amazi menshi, amazi bigaragara ko ari isoko, amazi ateye neza rwose, ateye ubwuzu, ku buryo ari ahantu habereye ijisho. Nuko barifotoza, bafata videwo, reka sinakubwira rwose, baryoheje, byagenze neza. Byagenze neza uko bigaragara neza rwose. Nanjye mbaye mpari rwose, aha hantu ntabwo nacikwa. Nuko bakomeza inzira, uko bakomeje bigendera ariko barenga ibitare biri mu mazi n'ibibuye binini cyane, kugera ku gitare wagira ngo kiteganye n'icyo tiger yari iriho, kuko tiger iri kubarebera hafi aho ngaho kure ibacunga, ariko icunga n'intambwe zabo, ariko bo ntibayibona. Reka da, bibereye mu byabo rwose. Nuko tiger yo uko yakabonye yigira inama, iva aho yari iri iramanuka. Abasore nabo reka ishyamba rwose, kuko bibonera uduti twiza turimo imbuto ziryoshye, barasoroma, bararya, bararyoherwa, ubuzima burakomeza. Mbese ubu barumva bageze muri Edeni pe! Kandi rwose biragaragara neza, kuko bari kurya ibiti byimejeje, imbuto z'ibiti biri naturel, kimera, bitagifite ibintu by'amafumbire ngo bibivangire. Mbese ubuzima bwaboroheye cyane. Bakomeza imbere, bagenda bitegereza ibiti bitandukanye. Gusa hafi hari ikiyoka kinini kinini rwose, ariko by'amahirwe barakirenga nticyabarya, kandi nabo ntibari bakibonye. Ariko bakomeza bitegereza ibiti, nuko ariko babona ibitare hirya, babona ahantu heza ho kuba bakwicara bakaruhukira. Gusa tiger iri aho ngaho, iri hafi, iri kugenda ibareba, ariko nabo bagenda bibereye muri gahunda zabo rwose, nta kibagora. Nuko bagera ahantu ubona harambitse, hari inkende ziri mu biti, baratungurwa cyane, bakabona ari ibintu byiza, ubona bafite ubushobozi bagakinnye nayo, ariko ntabwo byashoboka ko inkende nayo iba yigurukira mu biti byayo, ariko byabashimishije cyane mu buryo bushoboka. Nuko barareba, ariko barangije bayirenza amaso, bakomeza bagenda bashakisha ibindi bintu byiza cyane bashimisha amaso yabo. Ntabwo bagotwa, ariko tiger iri hano rwose ntabwo yoroshye habe na gato. Ibyatsi bari kugendamo nabyo nibyo iri kugendamo hafi aho ngaho, urabona ko iri hafi yabo. Abasore bo rwose ntacyo bibabwiye, kuko urumva nabo ni abantu, ntabwo babyumva. Bifatira telefoni barifotoza, kuri amarinete bifotoza mu buryo bwose bushoboka. Mbese ubuzima bwaryoshye, bumeze neza, bose barifotoza mu nguni zose, barihindukiza. Nuko barangije babika telefone, niko gukomeza imbere, baragenda biganira mu ishyamba, n'ubundi bakomeza inzira zabo. Gusa Tiger iri kuza yomboka, igenda gake, kuko iri kugenda icunga intambwe zabo uko bagenda, izigenda gake, kuko iramutse bakanze byashoboka ko bayitegura bakayirwanya cyangwa bakirukanka. Urumva yiboneye umuhigo, kandi ntabwo igomba kurata uyu muhigo rwose, ugomba kuba iwayo. Uko bakageze ku bitare, bo bariryamiye. Tiger yo ikaba yababaze neza, itangira kuza gake gake ibasanga. Abandi bo mu bikapu bari bagendanyemo utuntu two kurya kugira ngo inzara itaza kubica bari ku rugendo. Bavanamo imineke, bavanamo amazi, bafungura n'akantu kari karimo pome, batangira kurya. Ariko umwe ahereza amanyura umuneke, afata na pome ahereza mugenzi we wari uryamye ku bitare hejuru. Gusa mugenzi we arabyanga, yanga kubifata kuko yumvaga yimereye neza. We atangira kwirira rero, ari nako yirira no ku gapome. Tiger uko yakakomeje kumwitegereza, niko gukomeza kuza ibasatira. Undi we nta gitekerezo namba afite cy'uko ahari hari Tiger. Nuko uko hagashize akanya arimo arya pome, niko yikanze ikintu mu guhindukira, ahita asanga ni Tiger yamusatiriye. Nuko muri ako kanya ihita imusimbukira, itangira kumurya. Mugenzi we akabibonye, agenda yiruka cyane, yiruka bidasanzwe ku muvuduko mwinshi cyane, yiruka asubira ku mazi aho bari baviriyemo, basize bwa bwato na mugenzi wabo abategereje. Ahita asimbuka mu bwato n'ubwoba bwinshi, bitegura guhita bagenda, bahita bazungurutsa ubwato, babwerekeza mu cyerekezo bagombaga kujyamo, ari nako agenda amubwira uko byagenze, amutungira urutoki aho bari bahagaze n'uburyo Tiger yasigaranye mugenzi we. Abantu, ni uko nguko agafilime kacu karangiye. Ndabakunda cyane. Njye mwumvaga nari Murebwayire Jeanne, inshuti yanyu mukunda cyane. Ciao, Imana ibarinde, tuzasubira.